cyo kandi mwana tubanze twiyeze twihane birashoboka ko twese tugiye gupfa ariko ubwo yarafashe kuri rya ikidirishya nacyo gihita gihangukana nawe abaragiye ubwo nanjye amazi yahise nterura na wa mwana ngenda ngaramye nuko twasanze nta n'umwe urimo warokotse nicyo kibazo twagize tubasha gukuramo inka ebyiri zari zirimo zari zarokotse inka ebyiri inyana n'iyayo kubigenderera biragendera ari suko none bane barashingurwa hirya hariya abandi barashingurwa ahangaha batanu abandi bane barashingurwa. Kurikira amakuru uyu munsi na Liliane Iradukunda. Kuri uyu wa kane nibwo abaturage bo mu karere ka Rubavu bashyinguye abantu bagera kuri 13 bishwe n'ibiza byabaye mu ijoro ryo ku itariki ya 2 rishyira ku itariki ya 3 Gicurasi uyu mwaka. Mu karere ka Rubavu abantu 27 bishwe n'ibiza byatewe n'imvura yatumye umugezi wa Sebeya wuzura utera abaturage mu ngo usenya amazu ndetse wica n'abantu. Hari abishwe n'inkangu zabaguyeho kuko muri 27 hari uwaburiwe irengero. Abaturage bapfuye mu karere ka Rubavu bashyinguwe mu irimbi rya Rugerero ahashyinguwe abandi bajya kuri 13 bashyinguwe ku munsi w'ejo. Ari mu marira menshi kandi ateruye umwana ukiri muto cyane. Feza Nteziyaremye numwe mu bari mu kababaro gakomeye ko kubura babo inzu yatwawe n'uruzi Sebeya aho batuye mu murenge wa Nyundo. Uyu mugabo akaba yatangaje uko byamugendekeye ubwo yari kumwe n'umugore we. Umugore we akaba ari umwe mu bishwe n'ibibiza nawe akaza gusigarana n'umwana. Cyo kandi mwana tubanze twiyeze twihane birashoboka ko twese tugiye gupfa nuko ako kanya yarari ku dirishya ikinyuma kiba kiraridutse nshaka kuba naci inyuma mbona biranze ariko ubwo yarafashe kuri rya ikidirishya nacyo gihita gihangukana nawe abaragiye ubwo nanjye amazi yahise nterura na wa mwana ngenda ngaramye na inkangu yamanutse mu musozi razikubita inzu maze gukubita inzu iryamira ya nzu yose irashwanyagurika ubwo hari harimo umuryango w'abantu 5 nuko twasanze nta n'umwe urimo warokotse nicyo kibazo twagize tubasha gukuramo inka ebyiri zari zirimo zari zarokotse inka ebyiri inyana n'iyayo. Minisitiri w'Intebe wari witabiriye uyu muhango wo gushyingura yatangaje ko muri rusange u Rwanda rwatakaje abantu bajya ku 130 bitewe n'ibibiza byabaye ariko yizeza ababuze ababo n'ibyabo ko leta izakomeza kubaba hafi. Murabizi ko bitabaye muri Rubavu gusa byari mu turere twinshi cyane. Muri aka kanya mbavugisha abo tumaze kumenya twabuze twatakaje Abanyarwanda 130. Hari aba hano muri Rubavu, hari abo muri Burera, hari abo muri Ngororero, hari abo muri Karongi, ni henshi cyane. Tumaze gutakaza 130 kandi turacyanashaka ko hari abandi ibirambi kibura abantu tukibura ubwo umubare w'abapfuye ushobora kwiyongera. Mu by'ukuri rero ni ibiza byatubiririye byagura igihugu cyacu, amazi menshi, isuri ndetse byatumye amazu agwa ku bantu. Tuje kubafata mu mugongo. Mbabwire ko turi kumwe no mu tureba ahangaha twaje kubafata mu mugongo. Mukomeze no mwihangane. Ndagira ngo nongere gushimira ababigize uruhare gutabara vuba cyane cyane abaturage mwataye bagenzi banyu ariko mbabwira ko na leta itari kure. Aha rero naje bazanira ubutumwa bwanjye kwa Perezida wa Repubulika. Ejo mwabonye ko yabandikiye ababwira ko rwose ari kumwe namwe ariko uyu munsi yantumye ngo nizire muhagararire mbabwire ko turi kumwe no mu tureba ahangaha twaje kubafata mu mugongo. Perezida wa Repubulika yantumye ngo mukomeze mwihangane kandi leta irabafasha uko ishoboye ko. Leta y'u Rwanda yasabye abaturage bangirijwe n'ibiza kujya mu nkambi kugira ngo bitabweho kuko hari impungenge ko amazu yinjiwemo n'amazi yangiritse hashobora kugwa igihe cyose. Leta y'u Rwanda kandi yatangiye gutanga ibiribwa n'amahema ku bajyanywe mu nkambi hakaba hazakorwa igenzura ry'abaturage babuze kuko bikekwa ko hari abatwawe n'amazi hakabajyana mu Kivu kuko hari abarenzweho n'amazu n'ibitaka n'ubu bitaramenyekana aho baherereye. Imvura yaguye ku itariki ya 3 Gicurasi yibasiye intara y'Uburengerazuba n'intara y'Amajyaruguru ariko intara y'Uburengerazuba iba ariyo yibasirwa cyane kuko ibiza byafunze imihanda ya Rubavu Karongi
Nyabihu ndetse na Ngororero. Ibiza byateye abaturage igihombo cy'ubuzima bwagiye ariko byangije n'ibikorwa remezo, umuhanda wa Mahoko Gisenyi, ibikorwa by'amazi n'amashanyarazi n'itumanaho nabyo birangirika kuko byatumye itumanaho hamwe na hamwe rivaho. Ibiza byangije amashuri abanza n'ayisumbuye mu mirenge ya Nyundo, Kanama na Rugerero hamwe n'uruganda rw'icyayi rwa Pfunda rwangiritse bikomeye kugera ku musaruro wari wasaruwe, watunganyijwe, uwari mu bubiko, imashini ndetse n'imodoka nazo zirangirika. Minisiteri y'ibikorwa by'ubutabazi yatangaje ko mu rwego rwo kugoboka abagizweho ingaruka n'ibiza byibasiye utu turere, Guverinoma y'u Rwanda n'abafatanyabikorwa barimo kugoboka abibasiwe bashakirwa aho gucumbikirwa, aho kuri uyu munsi bahawe ibiribwa, ibiryamirwa n'ubundi bufasha butandukanye. Kuvuga ngo ibiza byarabaye, biza bidutunguye, twatewe tutiteguye, siyo ko nta nicyo twagomba gukora, ariko icy'ingenzi turashima uburyo leta yatwitayeho, uburyo yadutabaye, ndetse no mu ijoro abayobozi bagerageje guhamagara bakoresha za mikoro, baratabaza cyane ndetse bahamagara n'abantu bashoboye koga barashobora kurokora abantu mu mazu. Ariko iki gikorwa cyo kuzana ibiribwa, ubutabazi bw'ibanze bigaragaza imbaraga leta ibahaye iki gikorwa no kwita ku baturage bayo. Ni igikorwa cyiza cyane, bigaragara ko tutari twenyine, bidusubizamo imbaraga n'icyizere, kandi dukomeza n'ababuze abantu. Umurenge wa Shyira dufite nk'abantu twabuze, harimo n'imirambi nabo tutarabona kugeza amagingo aya, ariko leta uburyo iba yatwitayeho, uburyo iba yatuzirikanye, ni ibintu dusubizamo imbaraga, tukongera tukagira icyizere ko tuzongera kwiyubaka. Minema yatangaje ko ku ikubitiro ibyatanzwe hari toni 60 z'ibiribwa, harimo toni 30 za kawunga na toni 30 z'ibishyimbo n'ibikoresho by'ibanze birimo ibikoresho byo mu gikoni, ibikoresho by'isuku, ibiryamirwa n'ibindi. Yego bigenderere biragendera ari suko none bane barashyingurwa hirya hariya, abandi barashyingurwa ahangaha batanu, abandi bane barashyingurwa. Kurikira amakuru uyu munsi na Liliane Iradukunda.